muri iki gitondo ndabashuhuje mu izina rya Yesu. Turi muri iteraniro ryo ku cyumweru ryo mu rugo muri iki gihe cya lockdown, ariko turanasuhuza abazashobora gukurikirana iyi nyigisho kuri YouTube. Uyu munsi tugiye kuganira ku magambo ari muri Luka igice cya mbere umurongo wa 80. Havuga inkuru za Yohana Umubatiza, umwe waje guteguriza Yesu. Iryo jambo rikavuga ngo uwo mwana yarakuraga akagwiza imbaraga z'umutima. Tugiye kuganira rero ku ijambo ryitwa kugwiza imbaraga z'umutima. Uwo mwana ngo yarakuraga, Yohana Umubatiza yari afite mission ikomeye, ariko Bibiliya iravuga ngo agwiza imbaraga z'umutima. Rero ibyo birasobanuye ngo iyo usomye nko mu zindi ndimi ngo il se fortifier en esprit, yagwizaga umwuka w'imbaraga, nicyo bishatse kuvuga. Ibyo rero bikaba bitwereka ko burya umukristo abasha kugira umwuka w'imbaraga cyangwa akagira umwuka w'intege nke. Kuki dukeneye umwuka w'imbaraga muri ibi bihe? Dukeneye umwuka w'imbaraga kuko dukeneye gusenga tugasubizwa. Kugira ngo uzahagurutse icyifuzo mpaka ushubijwe, bisaba umwuka w'imbaraga. Kugira ngo dukore umurimo w'Imana ushobore, uhagarare, ushikame, kandi tuzi ko dukora umurimo w'Imana duhura n'ibintu byinshi biwuhungabanya, bishaka kuwusenya. Bizagusaba kugira umwuka w'imbaraga. Kandi ikindi ni uko umuntu ashobora no gukora umurimo w'Imana mu bihe bigoye, cyangwa se ugakora umurimo w'Imana uri wenyine. Ahantu uri wenyine, ahantu ugiye utandukanye n'abandi, utakibona inkunga y'abandi, ugomba gusavayivinga kandi ukagera no ku ntego. Nk'ubu abakristo benshi bakorera Imana, babayeho muri environment aho batizwa imbaraga n'abandi, aho bafatanye amaboko n'abandi. Ariko n'igihe wabaye ahantu uri wenyine, ugomba gukomeza umukristo kandi ukagira témoignage, ukagira testimony, ukagira ubuhamya bwa gikristo. Tuzakora umurimo w'Imana twaba turi twenyine cyangwa muri environment iri hostile, nta muntu twumva. Aho hose tugomba gukomera. Ibyo rero bisaba imbaraga z'umutima. Yohana Umubatiza yakoze umurimo w'Imana mu bihe byari bigoye. Amadini yariho icyo gihe tubona ni amadini y'abafarisayo, turabona amatsinda y'abasadukayo, turabona amatsinda y'abanditsi, abantu batari boroshye gutangiramo ubuhamya bw'ijambo ry'Imana ry'ukuri. Kandi turabona ko situation politique yari arimo, igihugu cy'iwabo cyari gikoronijwe n'Abaroma. Ntabwo byari ibihe byiza. Ikindi kandi message Yohana Umubatiza yatangaga nayo yari message igoye. Yaraje kubwira abantu kwihana. Ntabwo byoroshye kubwira abantu kwihana, ntabwo byoroshye kubwira abami kwihana, ntabwo byoroshye kubwira abanyamadini kwihana, nta nubwo byoroshye kubwira abasirikare kwihana. Kandi ayo matsinda yose, iyo dusomye ministry, inkuru zivuga kuri ministry ya Yohana, tubona ko Yohana abo bose yabakozemo umurimo. Rero ntabwo mission ye yari yoroshye. Niyo mpamvu dukunda uko Bibiliya ivuga ngo uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima. Ariko natwe turi mu bihe bigoye. Iyo dusomye urwandiko rwa kabiri Paul yandikiye Timoteyo ibice 3 uhereye ku murongo wa 1, aramubwira ngo umenye ko mu minsi y'imperuka, mu bihe bya nyuma, hazabaho ibihe birushya. Ni ibihe birushya niko yamwandikiye. Nuko rero Paul amatorero yashinze akanayoherereza inzandiko, harimo n'itorero ryo mu Efeso. Umva uko yabandikiye mu rwandiko yandikiye Abefeso ibice 3.
aravuga ngo duhereye ku murongo wa 14 ngo nicyo gituma mfukamira data wa twese uw'imiryango yose yo mu ijuru n'iyo mu isi yitirirwa ngo abahe nk'uko ubutunzi bw'ubwiza bwe buri gukomezwa cyane mu mitima yanyu kubw'umwuka we. Yarabasengeraga ngo data wa twese abahe gukomeza cyane mu mitima bakomejwe n'umwuka wera. Iyo usomye Bible y'Igifaransa irakubwira ngo babe fortifié dans l'homme intérieur, ngo bakomere mu muntu w'imbere. Mu muntu w'imbere rero ni mu mwuka. Tugomba kugira umwuka w'imbaraga atari umwuka w'intege nke. Rero iminsi turimo iradusaba kuba abantu dukomeye, dufite imbaraga z'umutima, ndetse Paul yarabisengeye abisengera Abefeso kandi abibifuriza abibahugurira. Niba Paul yarabibwiye Abefeso icyo gihe, ubu noneho birushijeho cyane kuba iby'ingirakamaro, kubera ko hagiye guca hafi imyaka 2000 itorero ryo mu Efeso ribayeho. Yesu yagereranyije iminsi mikuru iminsi yo kuza kwe n'ibihe bya kera byabayeho bya Nowa kandi n'ibya Loti. Yesu yari agiye kujya mu ijuru, nk'uko tuzi ko yagiye mu ijuru, nuko arababwira ati nzagaruka, ariko ibihe nzagarukamo bizaba bimeze nk'ibihe byo ku bwa Nowa, bizaba bimeze nk'ibihe byo ku bwa Loti. Tubisoma muri Luka 17. Luka 17 ni amagambo y'ingirakamaro atubwira iminsi turimo nuko tugomba kuyitwaramo. Umurongo wa 26 haravuga ngo kandi uko byari biri mu minsi ya Nowa niko bizaba no mu minsi y'umwana w'umuntu. Bararyaga, baranywaga, bararongoraga, barashyingiraga, bageza umunsi Nowa yinjiriye mu nkuge, umwuzure uraza urabarimbura bose. No mu minsi ya Loti nayo byari bimeze bityo. Bararyaga, baranywaga, baraguraga, barabibaga, barubakaga. Maze umunsi Loti yavuye i Sodomu, umuriro n'amazuku biva mu ijuru biragwa birabarimbura bose. Ni nako bizamera umunsi umwana w'umuntu azabonekeraho. Uwo munsi uzaba ari hejuru y'inzu, ibintu bye bikaba biri mu nzu, ye kuzamanuka kubikuramo. N'uri mu mirima nuko ntazasubira inyuma. Mwibuke muka Loti, ushaka kurengera ubugingo bwe wese azabubura, ariko uzabura ubugingo bwe wese azaburokora. Ndababwira yuko muri iryo joro ababiri bazaba baryamye ku buriri bumwe, umwe azajyanwa undi asigare. Abagore babiri bazaba basera hamwe, umwe azajyanwa undi asigare. Ababiri bazaba bari mu murima, umwe azajyanwa undi asigare. Hano rero turabona urutonde rw'ibintu mu by'ukuri bisanzwe, utavuga ko ari bibi: kurya, kunywa, kugura, kubaka, gushyingira, gushyingirwa. Ni ibintu bisanzwe. Ariko hano Yesu aravuze ngo ibi bintu bizaba ibigeragezo. Nibyo yavuze. Turatangara ko atavuze ibyaha bya bindi tuzi ko birimbura abantu, bya byaha na polisi ihanira. Ntabwo ari byo Yesu yavuze. Avuze ngo iminsi ya Loti, tuzi ko iminsi ya Loti yari iminsi bakoraga ubutinganyi cyane, ariko iby'ubutinganyi hano ntabwo abihingukije. Yivugiye kurya, kunywa, gushyingirwa, kubaka, kugura, ibintu bisanzwe. Kandi atanze n'ijambo rivuga ngo twibuke muka Loti. Ubwo rero ibyo birasaba ko tubitekerezaho. Icyo kibazo giteye gute? Kuki bavuze ibintu bisanzwe kandi bakatubwira ko ibyo bintu ari ukubyitondera? Intumwa Yohana, atari Yohana Umubatiza, intumwa Yohana yanditse ubutumwa bwa Yohana, yavuze cyane ku kibazo cy'isi.
reka turebe urwandiko rwa mbere rwa Yohana. Avuga cyane ku kibazo cy'isi, ibice bibiri, umurongo wa 15. Aravuga ngo ntimugakunde iby'isi cyangwa ibiri mu isi. Umuntu nakunda iby'isi, gukunda data wa twese ntikuba kuri muri we. Nuko yavuze 16, kuko ikiri mu isi cyose n'irari ry'umubiri n'irari ry'amaso no kwibona ku by'ubu bugingo ntibituruka kuri data wa twese, ahubwo bituruka mu isi. Noneho inyuma ku bice 5 umurongo wa 19 yongeyeho akantu ngo tuzi ko turi ab'Imana, naho ab'isi bose bari mu mubi. Ariko iyo urebye izindi Bibiliya ntabwo ari ukuvuga ngo ab'isi bose, ahubwo ni ukuvuga ngo isi yose. Aha bavuga ngo ab'isi, ahandi bavuga isi. Urabona rero Yohana yatanze warning ku kintu yise isi. Rero iyo si tuvuga tubyumvikaneho, ntabwo ari isi y'imisozi, ntabwo ari isi y'ibibaya, ntabwo ari isi y'imigezi, ibiyaga, oya. Iyo ni isi Imana yaremye. Ahubwo iyi si intumwa Yohana avuga ni isi ya systeme z'isi, ni isi y'imikorere. Mu Cyongereza, mu Gifaransa habamo amagambo menshi kurusha Ikinyarwanda. Mu Cyongereza bazakubwira ijambo earth, mu Gifaransa bakubwira ijambo terre. La terre, earth, ni isi Imana yaremye y'imisozi. Ariko mu Gifaransa bazakubwira irindi jambo ryitwa le monde. Mu Cyongereza bazakubwira ijambo ryitwa world. Iyo si rero yindi yitwa le monde ni isi y'imikorere, iyo mu Kigiriki bita cosmos. Cosmos ni isi itari iy'imisozi, ahubwo ni isi y'imikorere y'abantu, system abantu bakoreramo, turi bubirebe muri iyi nyigisho. Iyi si rero y'imikorere ikibazo ifite iyobowe na Satani, kuko na Yesu yamwise ngo ni umutware w'isi. Muri Yohana 12:31 yise Satani umutware w'isi. Yohana 12:31 turasoma ngo ubu urubanza rw'isi rurasohoye, ubu umutware w'isi abaye igicibwa. Umutware w'isi abaye igicibwa. Urumva na Yesu yamwise umutware w'isi. Ntabwo ari umutware w'isi y'imisozi, kuko si we wayiremye. Ahubwo hari indi systeme y'imikorere yitwa cosmos Satani yashyizeho, niwe mutware wayo. Cosmos yajite. Iyo urebye mu gitabo cy'Itangiriro ibice 4, ubona ko icyaha kimaze kwinjira mu isi, ubwo isi y'imikorere yari yatangiye. Ku bice 4 umurongo wa 17 tubona ko Gahini yahise yubaka umujyi wa mbere mu mateka ya Bibiliya wubatswe na Gahini, kuko Imana yo yarashize umuntu muri garden, mu busitani. Iyo usomye ibice 4 ku murongo wa 19 tubona ko wakomotse kuri Kayini, umwuzukuruza we yashatse abagore 2. Niwe wa mbere watangije ibi bya polygamy. Noneho iyo usomye ibice 4 umurongo wa 21 ubona ko undi mu buzukuruza be niwe watangije iby'imiziki. Iyo usomye ibice 4 umurongo wa 22 igitabo cy'Itangiriro ubona undi mu buzukuruza be niwe watangije technologies, ibintu by'ubuhanga bya technology byatangiye icyo gihe. Rero ubundi ubusanzwe gushaka umugore cyangwa umuziki cyangwa technology, ubundi byo si ibibazo. Ibibazo nuko Satani uyoboye iyi si, ibyo bintu byose bikorerwa mu isi Satani ayoboye. Yashinze uhereye igihe icyaha cyazaga mu isi mu gitabo cy'Itangiriro. Iyo dusomye igitabo cy'Ibyahishuwe, twamaze kureba Itangiriro nicyo gitabo cya mbere cya Bibiliya, no mu Byahishuwe igitabo cya nyuma cya Bibiliya tubona ku bice 13 ko Satani azakorera muri Antikirisitu. Ubwo ni mu rwego rwa politiki.
iyo dusomye ku bice 17 tubona ko n'ubundi Antikristo azakoresha icyitwa Babuloni y'idini yitwa maraya ukomeye. Hanyuma ibice 18 tukabona ko Satani na Antikristo we bazakoresha n'ubundi ikindi nacyo cyiswe Babuloni ya business y'ubucuruzi. Urwo rutonde rero ni rurerure, ushatse wakongeraho culture, imico y'abantu, twabonye imiziki, ushatse wakongeraho yewe n'ibi twita education, ibyo byose ni systeme, ibi twita media, za YouTube zacu ni ibintu bya media bishobora gukora ibyiza ariko bikanakwiza n'ibibi. Ibyo byose ni ibintu bigize system ya cosmos. Iyo si rero niho itorero ry'Imana rikorera, muri iyo si y'izo systeme zose. Yohana 17:15 Yesu yarasenze asengera itorero, aravuga ngo data ntubakure mu isi gusa ubarinde umubi. Yasi rero tubona iyobowe na Satani, nta nubwo tugomba kuyivamo. Kuki tutagomba kuyivamo? Nuko Matayo 5:14 havuga ko ari twebwe mucyo wayo. Ntuzashake kuva mu isi, ntuzajye kwifungirana ahantu ngo urahunga isi. Oya, ugomba kuyibamo. Bya bindi bavuga ngo ba mu isi ariko ntubu w'isi. Kubera iki? Ni twebwe mucyo wonyine iyi si ifite. Tugomba rero kuyibamo. Mu by'ukuri tuvugishije ukuri, Satani byamufasha itorero riramutse ritari muri iyi si, kuko n'ubundi itorero riramubangamiye. Mu mvugo yindi, itorero ni igishakwe kigerageza Satani. We yakwifuje ko itorero ryaba ridahari, ariko Yesu yaravuze ngo ntitugomba kuhava, tugomba kuhaguma. Ikibazo rero duhura nacyo ni ikihe? Ni imikorere y'iyo si, y'iyo cosmos. Kugira ngo dukomeze kuba umucyo umurika, kugira ngo dukomeze kuba mu isi tutarabisi, tugomba kugwiza imbaraga z'umutima. Kubera iki? Hari ubwami bubiri buhanganye. Mu Bakolosayi 1:13 baravuga ngo Kristo ngo yatuvanye mu bwami bw'umwijima, cosmos, atujyana mu bwami bw'umwana w'Imana akunda. Imana yatuvanye mu bwami bw'umwijima itujyana mu bwami bw'umwana wayo ikunda. Mu yandi magambo, yatuvanye muri icyo twise cosmos idushyira muri kingdom, mu bwami bwayo. Kingdom ni icyongereza. Rero yadushyize ahantu. Kubera rero ko ubuzima bwacu tubayeho muri systeme y'isi yamaze gucirwaho iteka, imirimo isanzwe kandi atari mibi kuri twebwe ihinduka ikigeragezo. Bya bindi twabonye muri Luka: kugura, kubaka, kurya, kunywa, gushyingirwa, guhinga, kugura, kugurisha, ibyo byose bihinduka ibigeragezo. Kubera iki? Kubera ko Satani abiri inyuma. Isi yubatse ibyo birimo niwe uyiyoboye. Twabonye ko mu byahishuwe yitwa Babuloni. Itorero ntabwo rigomba guha Satani umusada ngo yubake ubwami bwe. Si icyo twashyiriweho. Twe twashyiriweho kubaka kingdom, ubwami bwa Kristo, ndetse natwe ngo tukiyubaka nk'amabuye mazima. Kuba rero muri iyo si ariko ntufatwe mu rushundura rwa systeme zayo, nicyo gisaba ngo tubeho tugwije imbaraga z'umutima, kuko twebwe ntabwo turabisi. Tuba mu isi ariko ntabwo turi abisi. Rero itorero ribangamiye isi, cosmos. Ubwo rero icyo bivuze, ubwo n'isi iraribangamiye. Byanze bikunze, iyo ni ibintu byumvikana. Isi ibangamiye abera b'Imana iyo mikorere. Niyo mpamvu rero duhamagarirwa kugwiza imbaraga z'umutima. Luka 17 hagira uburemere rero.
kurya, kunywa, kugura, guhinga, gushyingira, gushyingirwa, ibyo byose ngo bakoraga mu bihe bya Nowa, mu bihe by'imperuka. Noneho bibaye ikibazo gikomeye ku buryo na Pawulo mu rwandiko rw'Abakorino ba mbere ibice 7 yabitanzeho warning. Abakorino ba mbere ibice 7 umurongo wa 29 yaravuze ngo, ariko bene data, ibi ni byo mvuga yuko igihe kigabanutse. Uhereye none abafite abagore bamere nk'aho batabafite, kandi abarira bamere nk'abatarira, n'abishima bamere nk'abatishima, abagura bamere nk'abatagira icyo bafite, abakoresha iby'isi bamere nk'abatarenze urugero, kuko ishusho y'iyi si ishira. Urumva Paul yatanze amabwiriza kugira ngo tubashe kubaho muri iyi si. Kubera iki? Kubera ko iyi si harimo abadayimoni basutswe. Ibyo uzabisome mu Byahishuwe igice cya 9, usome ku murongo wa mbere ukageza wenda ku murongo wa 11. Ntituhasoma none ahandi babwira context yaho, ngo ni igihe hasukwa havuzwe impanda, ngo nuko marayika avugije impanda yindi, ngo bapfundura iriba ry'ikuzimu, ngo hazamukamo abadayimoni benshi, ngo bari bameze nka za sikorupiyo, ngo benshi, ngo kandi bari bayobowe n'umutware w'ikuzimu witwaga Apoloni. Ibyo kuko ari byo mu Byahishuwe 9, urumva ni iby'igihe kizaza. Ariko uwo mwuka w'abadayimoni n'ubu urakora. Nubwo tuzi ngo Antikristo azaza mu bihe bya nyuma, azahishurwa itorero rimaze kuzamuka, ariko Yohana yavuze ko n'igihe cy'umwuka wa Antikristo wakoraga. Iyi myuka rero y'abadayimoni niyo yihishe inyuma y'izi systeme zikorerwamo ibi bintu bisanzwe byo kurya, kunywa, kugura, gushyingira, kubaka, bigatuma imirimo yari imirimo isanzwe itagize n'iki itwaye, ahubwo ihinduka ibigeragezo. Uti bishatse kuvuga iki? Mu by'ukuri tubivugishije ukuri, ntabwo duhura n'ikibazo cyo kurya, ahubwo duhura n'ikibazo cy'abadayimoni babyihishe inyuma. Rero turahura na systeme y'isi, kandi biratubwira ngo ntiturabisi, biranavuga ngo ntitugakunde isi. Hari imyuka y'abadayimoni duhanganye nayo, ntabwo ari ikibazo gusa cyo kuvuga ngo kurya, ngo kunywa, ngo gushyingirwa, n'urwo rutonde rwose. Rero uwo ni umwuka wa Antikristo uzakurwanya ukakugerageza mu mutima. Niyo mpamvu dukwiye kugwiza imbaraga z'umutima. Muri ino minsi uzareba ibiganiro by'abakirisitu, uzite ku byo baganira. Aha bavuga kurya, aha bavuga kunywa, aha bavuga amafaranga, aha bavuga ibiciro, ndetse uzarebe n'abadashinzwe guhaha, imvugo birwamo ni ibiciro. Si uhaha, si ujya kugura, ariko isukari yazamutse, ibirayi byazamutse, umuceri wazamutse, ibi byabuze, imboga zabuze. Usanga ari byo biganiro, nibyo bashaka kuvuga kandi nibyo bashaka no kumva. Ntubabwire Matayo na Luka, oya, ibyo nibyo bibafasha, bikwereka ngo behind inyuma hari umwuka utashobora kumenya, utuma abantu imitwe yabo yuzura ibyo. Ngo tuzarya iki, ngo tuzambara iki. Bahangarikishijwe n'ukuntu bagaragara, aspect. Nta iki gihe abantu bahangayikishijwe cyane n'amasura yabo n'ukuntu basa. Kandi ibyo ntabwo bitangaje, kuko iyo turebye ijambo ryitwa cosmetics cyangwa les cosmétiques, bivuze iyi industry ikora ibintu byose bifasha abantu ko bagomba gusa, amavuta, ibintu byo kwisiga, ibintu byose bijyanye nuko abantu bagaragara ku mibiri yabo n'amasura yabo. Iryo jambo cosmetics rituruka ku ijambo cosmos. Rero ntibitangaje ko ibyo usanga bihangarikishije abantu. Uko umuntu agaragara usanga bihangarikishije umukecuru, ndagaragara ne, ntawe utagendana ka miruwari, abasore n'abana. Usanga byarabaye ikibazo, byerekana ngo kuri benshi byabaye umutwaro. Ibyo rero byerekana ko ntabwo ari icyo kibazo gisanzwe, ahubwo n'abadayimoni bari inyuma.
ariko noneho wibuke Abaroma 14:17 havuga ngo iki? Haravuga ngo ubwami bw'Imana si ukurya no kunywa, ahubwo ni ugukiranuka n'amahoro no kwishimira mu mwuka wera. Twebwe turiho turi mu bwami kandi dushinzwe interest z'ubwami, dushinzwe inyungu z'ubwami, turi abakozi b'ubwami. None ijambo riratubwira ngo ntabwo ubwami bw'Imana ari ukurya no kunywa. None se niba bitwuzuye umutima n'ibyo tuganira n'ibyo twikundira ari ibyo by'ibiciro no kurya no kunywa no guhaha, hano iri jambo riratubwira ngo ubwami bw'Imana si ibyo, ahubwo ni ugukiranuka n'amahoro no kwishimira mu mwuka wera. Matayo 6:33 Yesu yaravuze ngo mwihangarikira n'ibiryo no kwambara. Oya, ngo ahubwo nimubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwabwo, ngo nibwo ibindi byose muzabyongererwa. Rero aza kutubwira ati dore biroroshye, nimurebe ku nyoni, nimurebe ku ndabo. Mwese abajya mwitegereza, nizere ko mujya mureba inyoni n'indabo. Ntuzigera ubona inyoni inanutse, ntuzigera ubona ururabo rubi. Indabo zose aba ari nziza, ari iz'abantu batera, ari n'izimeza, zose ziba ari nziza. Inyoni zose ziba zibyibushye, ariko iyo urebye ukuntu kurya, kunywa, yewe n'ibiki bihangarikishije abantu, wagira ngo hari twasomye ko Imana yita ku nyoni gusa, noneho twebwe ikaba yaratwibagiwe. Usanga iryo jambo dusa naho twaricuritse. Ariko iyo situation ntabwo ari normal, harimo ikibazo behind kibyihishe inyuma. Harimo imbaraga z'indengakamere z'abadayimoni zikwereka ko ibintu byari bisanzwe noneho bihinduka ibibazo. Abadayimoni rero baje kwihisha inyuma y'ibyo kuryayo, ibyo kugura, ibyo gushyingirwa, nuko byahindutse amahurizo hakomeye. Niyo mpamvu tugomba kugwiza imbaraga z'umutima. Satani uko bigaragara arashaka kutuzirikira muri systeme yubatse akoresheje abadayimoni babyihisha inyuma. Niyo mpamvu intambara urwana nayo agicora si ikibazo cyo kurya no kunywa, no kubaka, no kugura, no gushyingirwa, no kurongora. Ni ikibazo cy'abadayimoni babihagaze inyuma, ku buryo ugiye muri ibyo bibazo direct uba in contact n'isi ya Satani ako kanya, noneho bikaguteza intambara. Niyo mpamvu rero Luka 21:34 hatubwira ngo mube maso. Reka tuhasome Luka 21:34. Ni ijambo Yesu yavuze. Yaravuze ngo mube maso, ariko mwirinde imitima yanyu ye kuremererwa n'ivutu no gusinda n'amaganya y'isi, uwo munsi ukazabatungura, kuko uzatungura abantu bose bari mu isi umeze nk'umutego. Ngo mube maso. Ibibazo hanavuze ngo ni amaganya y'isi, ni ukurya ibintu ubusanzwe wagira ngo ni ibintu biri innocent. Aravuze ngo mube maso. Abadafite ibiryo usanga bahangayitse, ababifite nabo bahangarikira kuvuga ngo umwaka utaha bizaba byashize. Ugasanga ni nkaho afasha avance ku mihangayiko y'umwaka utaha. Buri wese abahangayitse, ntawe uba adahangayitse ku bibazo byo kurya, byaba bihari byaba bidahari. Uzarebe hanze umukobwa w'imyaka 26 ahangarikishijwe no gushaka, umukobwa w'imyaka 20 nawe ahangayikishijwe no gushaka. Mu bihugu nk'ibi bategeka 20 kugira imyaka 21 aba yumva yaramutindiye. Bombi barahangayitse. Ntabwo ari ikibazo cyo gushaka, kuko ubundi Bibiliya ivuga ko ibyo ari n'umugisha buri wese yahawe. N'abadayimoni babyihisha inyuma, ku buryo ibibazo byari innocent, byasaga naho ntacyo bitwaye, byahindutse imihangayiko. Rero hari iyo power, imbaraga z'abadayimoni ziri behind. Niko bimeze no guhinga. Ngiye nabaye mu cyaro, igihe cyose nabaye mu cyaro nabonaga abahinzi bahangayitse. Noneho ngo yigashobora ntituzayikira, ngo iri zuba rigiye kutwica, imvura yagwa ngo imvura iratumaze, bahora bahangayitse. Ariko ngavuga ngo iyi mihangayiko ntabwo ari normal, ntabwo ari ibintu bisanzwe, ahubwo hari abadayimoni babiri inyuma. Rero
usanga isi yose yarinjiye mu ibintu by'ubucuruzi, amafaranga, nta bindi biganiro bibaho. Usanga abantu bose barize guciririkanya. Usanga umuntu ari umudogiteri w'umuganga ariko ku ruhande aranguza imifuka y'akawunga. Ugasanga umuntu ni umudozi aradoda imyenda ariko arimo gucuruza n'impapuro. Yumvira nawe. Ugasanga umuntu ni farumasiye afite iduka ry'imiti acuruza ariko ku ruhande ukabona araranguza n'amakara. Abantu bose binjiye muri systeme yirirwa ivuga amafaranga, yirirwa ivuga ibyo guciririkanya no kugura, ku buryo ibyo bintu nabyo ntabwo wabona ukuntu wavuga ngo ni ibintu bisanzwe muri iki gihe. Rero hariho gufatwa n'imbaraga zikomeye z'iyi si ya kosimosi kubera abadayimoni babyihishe inyuma. Kubera iki? Kuko turi ku mpera y'ibihe. Ubu rero ikibazo muri iki gihe ntabwo ari icyaha gusa, ahubwo ikibazo kindi kigoye kihari ni ikibazo cyitwa isi. Ikibazo si icyaha gusa, ahubwo ni isi. Rero hahandi twasomye muri Luka 21, iyo dusomye umurongo wa 36 baravuga ngo nuko rero mujye muba maso, musenge iminsi yose kugira ngo mubone kurokoka ibyo bihe byenda kubaho no guhagarara imbere y'Umwana w'umuntu. Noneho 37 baratubwira ngo iminsi yose yirirwaga mu rusengero yigisha, bwakwira agasohoka akarara ku musozi witwa Elayono asenga. Rero niba umwami wacu yaraduhaye urugero rwo gusenga ngo agire imbaraga zo mu mutima, na Yohana Umubatiza twatangiriyeho, natwe biratureba cyane. Ntabwo twashobora gukorera Imana no kuzumva impanda tutabohowe isi. Luka 17 umurongo wa 31 hatubwira ijambo tugomba kwitaho. Baravuze ngo uwo munsi uzaba hejuru y'inzu, ibintu bye bikaba biri mu nzu ye kuzamanuka kubikuramo. N'uri mu mirima nuko ntazasubira inyuma kureba ibyo mu rugo. Birerekana umutima wabohowe ibintu by'isi. Impanda ivuze uri mu murima ukavuga ngo yego ariko reka mbanze njye kuzitura ihene mu rugo, reka mbanze njye ubwo ntabwo umutima waba ushishikajwe no kumva iyo mpanda. Rero ibyo si ibintu uzagira ku munota wa nyuma. Kubohorwa ibintu by'isi ni ikintu cyangombwa ku bakristo ngo dukorere Imana, dukoreshwe nayo kandi dushobore kuba umucyo w'isi. Nuko rero tuganisha ku musozo, dusome amatsinda abiri avugwa mu Byahishuwe, niho dushaka gusoreza. Byahishuwe 18 haravuga ngo ku murongo wa 15 turabona amatsinda abiri. Rimwe ririmo kuririra systeme y'isi yashwanyutse kuko izasengwa, yitwa Babuloni y'ubucuruzi. Ibice 18 byashe umurongo wa 15 wumva ukuntu abari bagize iyi systeme y'isi y'ubucuruzi bayiririraga. Ngo abatundaga, bivuze abacuruzaga, abo uwo mudugudu watungishije bazahagarikwa kure no gutinya kubabazwa kwawo, barira baboroga bavuge bati nishyano nishyano, umudugudu ukomeye wambitswe imyenda y'ibitare myiza n'iy'imihengeri n'iy'imihemba, ukarimbishwa n'izahabu n'amabuye y'igiciro cyinshi n'imaragarita, ubonye ishyano kuko mu isaha imwe ubutunzi bwinshi bungana gutyo burimbutse. Ngo n'abatwara amato, abatwara za konteneri nabo barimo baboroga. Umurongo wa 20 baravuga ngo wajuru namwe abera n'intumwa n'abahanuzi mwishime hejuru kuko Imana iwuciriyeho iteka ibahorera. Ngo nuko marayika ukomeye aterura igitare kimeze nk'urusyo runini akiroha mu nyanja ati, uko niko Babuloni umudugudu ukomeye uzatembagazwa kandi ntuzongera kuboneka ukundi. Yes, umurongo wa 22 ntihazumvikana muri wowe ukunda abacuranzi n'abahimbyi b'indirimbo, bimwe twavuze byatangiriye kwa Kayini mu itangiriro, n'abavuza imyirongi n'abavuza impanda, nta muhanga za tekinoloji naho yaba umunyabukorikori bwose uzaboneka muri wowe ukundi, ndetse n'ijwi ry'urusyo ntirizumvikana muri wowe. Izi ni inganda
so iyi sisiteme izarangira, ibyo turabizi. Petero yaravuze ngo isi n'imirimo iyirimo bizashya. Ibyo Bibiliya bivuga yeruye, kandi twabyigishijwe uhereye kuva kera. Noneho rero ibice 10 hano turabona itsinda rya mbere ririra. Ibice 19 tugiye kubona itsinda rya kabiri ryo ririmo rikubita za haleluya. Ibice 19 umurongo wa mbere. Hanyuma y'ibyo numva mu ijuru ijwi rirenga risa n'iry'abantu benshi bavuga bati haleluya, agakiza n'icyubahiro n'ubutware n'iby'Imana yacu, kuko mu mateka yayo ari ukuri no gukiranuka. Yaciriyeho iteka Marayo ukomeye wononeshaga abari mu isi ubusambanyi bwe, kandi imuhoreye amaraso y'imbata zayo. Barongera bati haleluya. Aho ni umurongo wa 3. Umurongo wa 4, ba bakuru 24 na bya bizima bine bikubita hasi basenga Imana yicara kuri rya ntebe bati amina haleluya. Urabona rero hano barimo kuvuga za haleluya nyinshi. Umurongo wa 6, ngo numva ijwi risa n'irya bantu benshi, risa n'iry'amazi menshi asuma, risa n'iryo guhinda kw'inkuba gukomeye kwinshi, rivuga riti haleluya, kuko umwami Imana yacu ishobora byose iri ku ngoma. Niba utarunabizi, aha niho honyine mu isezerano rishya havugwa haleluya honyine. Turabona rero mu ijuru ho barimo gukubita haleluya, bishima ko ya cosmos, ya si mikorere Satani yari bosi wayo yarangiye. Yes. Rero turabona bakubita haleluya. Mu gusoza rero dukurikira katwegurire Imana yacu aspect z'ubuzima bwacu bwose. Twiyegurire Imana. Ikintu cyose uteguriye Imana kizakurushya, kuko isi izagikoresha. Duhura n'ubwami bw'Imana, ariko indi alternative atari ibyo, duhura na cosmos, ubwami bw'isi Satani ayoboye. Rero nitwegurire Imana ubuzima bwacu bwose, tukamenya ko turi kuri battlefield, turi ku rugamba, tugasenga nk'uko Umwuka Wera tuyoboye, nk'uko tubona ingero z'abera, ingero za Yesu, ingero za Yohana Umubatiza, ingero z'intumwa za Yesu zabitwerekaga. Tuzahabwa ubuntu bwo kuba mu isi, ariko tuzahabwa ubuntu bwo kuba muri iyo si ariko tutarabisi, ahubwo tuyibereye umucyo, kuko nibyo twahamagariwe. Amen. Turagushima Mana kubw'iri jambo. Umwuka w'Imana rihishurire abazaryumva bose, ubuntu bwawe dushoboze kuba umucyo w'isi no kuba muri iyi si tutarabisi, tubisabye mu izina rya Yesu.